Banki y'Amajyambere y'u Rwanda yashyize ku isoko impapuro mpeshwamwenda zifite agaciro ka miliyari 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Imwe mu mishinga rero izashorwamo imari ngo izibanda ku bwubatsi bw'inzu ziciriritse ndetse no kurengera ibidukikije. Reka tubibaze Jean Claude Mutuye Yesu. Bimenyerewe ko ibigo bitari ibya Leta bishyira impapuro mpeshamwenda ku isoko ry'u Rwanda, kuko ubusanzwe izi mpapuro zishyirwa ku isoko na Banki Nkuru y'Igihugu. Umuyobozi mukuru wa Banki y'Amajyambere y'u Rwanda BRD Kamita Sayinzoga avuga ko kuza kuri iri soko hari intambwe ikomeye ku rwego rw'igihugu no ku rwego mpuzamahanga, cyane ko inyungu zizavamo zizifashishwa mu iterambere rusange ry'igihugu. Impamvu tubikoze ni kubera ko dushaka kuzamura amafaranga azaza kudufasha guteza imbere sekiteri navuga zikenewe mu byo guteza imbere Abanyarwanda. Muri izo sekiteri harimo affordable housing, harimo guteza imbere inguzanyo zijya ku bagore, harimo n'uburyo dufasha amabanki n'amamicrofinance, ibigo by'imari kugira ngo bishobore kugira framework yo guteza imbere ibidukikije n'ibiteza imbere sustainability. So nkuko mubivuze ubundi tumenyere ko ibi bintu bikorwa na BNR, ariko ni ingenzi ko twese tubijyamo. Ibigo byose ntabwo ari ibigo by'imari gusa, n'ibigo by'abantu bikorera. Iyo tugiye ku isoko ry'imari natwe tugatanga izo mpapuro, bituma Abanyarwanda babona uburyo bwo kudufasha guteza imbere ibyo tugamije muri Vision 2050 kandi tukabikora nabo bagizemo uruhare. Impapuro mpeshamwenda zashyizwe ku isoko zifite agaciro ka miliyari 30 z'amafaranga y'u Rwanda, zikaba zizarimaraho imyaka 7 ku nyungu ya 12.18%. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda Celestin Rwabukumba asanga kwiyongera kw'ibigo biza ku isoko ry'imari n'imigabane bitanga amahirwe yo kubona amafaranga ahagije yifashishwa mu ishoramari igihugu kiba cyifuza kugeraho. Murumva ko zimaze kuba nyinshi, harimo izabikora ku giti cyabo. Muzi ko muri 2020 haje sosiyete imwe nto n'iciriritse, zaba byaturutse muri investment clinic y'isoko ry'imari n'imigabane yitwa Energy Hotel. Iyo yari yashyize ku isoko impapuro mpeshamwenda z'imyaka 10, rwose abashyirimo amafaranga barimo baragenda biba bishimira inyungu ziturukamo. Hari n'izindi tubahishiye muri iyi minsi muzumva, atari n'iyingiyi yonyine, n'izindi zikomeza zigereye kuzaza muri iyi minsi. Rwose abashaka gushoramo imari barahishuwe. Kugeza ubu ku isoko ry'imari n'imigabane ry'u Rwanda hari impapuro mpeshamwenda zifite agaciro ka miliyari 1.5 z'amadolari. Ni mu gihe BRD yo ifite intego yo gushyira ku isoko impapuro mpeshamwenda zifite agaciro ka miliyari 150. Jean Claude Mutuyezu, i Kigali.